Urakoze Mana yacu, urakoze nyaguhora ku ngoma we, urakoze kubw'uyu munsi mwiza. Urakoze kuko turi bazima, urakoze kuko tubeshejweho nawe, urakoze kuko udahunikira, urinda Isirayeli ntahunikira ntasinzira. Izina ryawe rihimbazwe kuko uduhoza ku mutima wawe, izina ryawe rihimbazwe kuko ugendana natwe. Abagiye kumva ijambo ryawe, abapapa, abamama, abana b'abakobwa, abana b'abahungu, abasaza n'abakecuru, buri wese ugira amahirwe yo kumva ijambo ryawe, umugirire neza mwami, umwambike izindi mbaraga, kandi ijambo ryawe rihembura ubuzima bwe, rimugira umugabo wo kwizerwa. Urakoze kuko uri buvugane n'umutima wa buri wese. Dusenze mu izina rya Yesu umucunguzi wacu. Amen. Amen. Turashima Imana ku bwanyu. We thank God for you. Turashima Imana kuko Imana ikomeje kuturinda. We thank God who has protected us. Ibihe tugize mu miryango yacu. The time that we have kept in our families. Mu byukuri ntacyo twashinja Imana. They have been good. Nta na kimwe. They have been good indeed. Imana yakomeje kutugirira neza. The Lord has kept us well. Imana yakomeje kutugaburira. He has fed us. Imana yakomeje kutwambika. He has clothed us. Imana yakomeje kutwihishurira. He has revealed himself to us. Imana yakomeje kuvugana n'imitima yacu. He has spoken with our hearts. Ubu turakomeye cyane. Now we are strong. Kuko Bibiliya ivuga ngo kubakunda Imana. Because the Bible says they that love the Lord. Byose byifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza. Everything works together. Byose. Everything byifataniriza hamwe. Works together. Kuturemera amashimwe. To bring good, to bring praise. Niyo mpamvu dushima Imana. That's why we thank God. Mu miryango na mahoro. Our homes are okay. Mu gihugu na mahoro. In our nation all things are okay. Imana kukomeje kurinda igihugu cyacu. We thank God who has protected and kept our nation. Nukuri turakomeza gushima Imana. In the time that have not been easy. Imana niyo kwizerwa. May God be praised. Dukomeje kuganira muri rya jambo ry'Imana. We are going to continue with the word of the Lord. Timuhagarika imitima yanyu. Do not fear. Mwizere Imana. Believe in God. Nanje munyize. Also believe in me. Timuhagarika imitima yanyu. Do not fear. Umutima w'umuntu. The heart of man nizo mbaraga ziwe. Is the strength of man. Umutima w'umuntu. The heart of man ni umukomeza. Is the strength of man. Umutima w'umuntu. The heart of man ni umubwira ko ejo ari heza. Is the one that will reveal tomorrow to be good. Umutima w'umuntu. The heart of man ni umuha ibyiringiro. Is the source of hope. Kuko ibyo hayanyuramo. Because whatever they are going through, azabicamo neza. They will overcome them. Cyane cyane. Most especially. Ndavuze ngo cyane cyane. Most especially. Iyo wizeye Imana. When you have believed in God. Iyo wizeye Imana. When you have faith in God. Ukizera na Yesu. And yet you also believe in Jesus Christ. Ntabwo unanirwa nkuko abandi bananirwa. You do not weaken like any other person. Igisubizo mu muryango wawe. You are a solution to your family. Igisubizo kuri bene so. You are a solution to your brethren. Igisubizo kubo mufatikanyije imirimo. You are a solution to your family. Kuko wizeye Imana. Because you have believed in God. Iyo wizeye Imana. When you've believed in God. Ubinkingi abantu baza bakegamira. You are a pillar, you are an anchor. Kuko abantu uhumuriza imitima ya benshi. Because many hearts will find refuge in you. Ubutumwa bwiza bwa Yohana. The gospel according to John. Yesu abwira abigishwa. And Jesus told the disciples. Aravuga ngo nyabuneka ntimuhagarike imitima. And said, brethren, do not fear. Niko kubabwira ngo nyabuneka ntimugapfe. Please do not die. Kuko iyo wahagaritse umutima. Because when you are worried. Busa naho wicukurira urwobo ruzakwica. It's like digging your own grave. Nkunda kubwira abantu indwara nyinshi abantu barwaye. I love telling people that many people are sick. Biterwa no guhagarika umutima. Is because of worry and anxiety. Ukabona umuntu yarashaje kandi akiri mutoya. You see a person very old and yet they are young in age. Kuko ahora ahagaritse umutima. Because they are ever anxious. Iyo umutima udatuje muri wowe. When your heart is not settled. Imihengeri yabaye nyinshi mu mutima wawe. When the storms are becoming so many in your heart. Ni nkaho ubwato butabasha kunyura mu nyanja iri mu mihengeri. It's like the boat cannot navigate through the storm. Imana nta n'umunsi n'umwe yakorana nawe umutima wawe uhora uhangayitse. The Lord will never work with you when you are full of unbelief. Imana ikorana n'abayizeye. God works with they that are full of faith. Impamvu ya mbere nabonye twaganiramo. The first lesson that I want us to share with you. Iyo twatoje imitima yacu. When we train our hearts. Uhimbaza Imana.
When we train our hearts Iyo to twatoje- worship and praise iyo God. twatoje imitima yacu guhimbaza imana When we train our hearts to worship and praise the bituma Lord, imitima yacu ihorana amashimwe. our hearts are always full of praise. Gutoza umutima wawe guhimbaza imana Train your heart to worship and praise. bizatuma umutima wawe uhorana amahoro n'ibyishimo n'umunezero. And your heart will ever be full of thanksgiving, peace. Haleluya. Hallelujah. Bwira mugenzi wawe, Tell your neighbor, mubwire ngo menya guhimbaza imana, menya gushima imana, bizatuma umutima wawe uhorana ubutsinzi. tell your neighbor, practice and know to praise and worship the Lord. Iyo watoje umutima wawe, When you train your heart, iyo watoje umutima wawe when you train your heart guhimbaza imana, to praise God, uhorana amashimwe. you will always have thanksgiving. Utambuka aho abandi baguye, You will go through where people have failed. ukora ibyo abandi bananiwe, You will do what other people have failed to overcome. ugera aho abandi batashobora kugera, You will reach further more than many people. ukora ibyo abandi batabasha gukora, You will perform what has failed many people. kuko imana iturana n'abantu bazi kuyiramya no kuyihimbaza. Because God will keep with they that know how to worship and praise Him. Nusoma Zaburi ya 22 When you read Psalms 22 umurongo waho wa 4 and verse 4, haravuga ngo abazi guhimbaza imana, imana iraza ikazana intebe yayo igaturana n'ubwoko bwa Isirayeli. it is written that God inhabits the praises of His people. Nkunda kubwira abantu ngo nushaka kwirukana Sekibi Satani, umwanzi I Satani, always tell people that if you want the devil to flee, nkunda kubabwira ngo igihe kizatuma ugendana n'Imana ugatindana n'Imana ubuzima bwawe nukumenya kuyiramya no kuyihimbaza. that one of the things that will keep your relationship with God strong is knowing how to worship and praise Him. Impamvu izatuma utagira ubwoba, impamvu izatuma uryama ugasinzira ugatuza mu buzima bwawe, The reason why you will keep not being anxious, you will keep safe and peaceful, nuko uzatoza umutima wawe guhora uhimbaza Imana. is the practice of praise and worship. Zaburi ya 103 Psalms 103 umurongo waho wa mbere and verse 1 turagera ku murongo wa 5. through to verse 5. Nubwo tutabivuge byose ariko Imana iraza kugufasha mu gihe ubisoma. And may the Lord help you as you read. Mutima wanje himbaza Uwiteka, mwabindi mwo byose mwe nimuhimbaza izina rye ryera. Mutima wanje himbaza, mutima wanje himbaza Uwiteka. Ntiwibagirwe ijambo rya mbere, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye. Ntiwibagirwe ukataka icyambere nukugira ngo iyo utibagiwe iby'Imana yakugiriye, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose, niwubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butaja muri rwa rwobo, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba, agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore busha bumeze nk'ubw'ikizu. Amen. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits, who forgives all your iniquity, who heals all your diseases, who redeems your life from the pit, who crowns you with steadfast love and mercy, who satisfies you with good, so that your youth is renewed like the eagles. Hallelujah. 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 Iri jambo bene data This word ni jambo ryiza nukuri. is a good word. Gutoza umutima wawe, To train your heart, gutoza umutima to wawe train your heart, kuramya Imana, to worship and praise guhimbaza God, Imana. to worship and praise the Lord. Dawudi abwira umutima we, David instructs his heart, aravuga ngo mutima wanjye, said, "Oh my heart, mutima wanjye. oh my soul." Ko turavuga ngo kudahagarika umutima, We are talking about not being anxious. icyatuma udahagarika umutima One of the reasons why you will not be ni anxious ukubwira umutima wawe, is instructing your heart. mutima wanjye, My heart, my soul. toza umutima wawe guhimbaza Imana, Train your heart to worship the Lord. toza umutima wawe Train your heart guhimbaza Imana. to worship the Lord. Mutima wanje himbaza Uwiteka, Oh my soul, bless the name of the Lord. mwabindi mu byose, And all that is within me, mwabindi mu byose, and all that is within me, muhimbaza izina ryera, bless His holy name. muhimbaza izina rye ryera. Bless His holy name. Mutima wanje My heart, my soul, himbaza Uwiteka. praise the Lord.
mutima wanjye my soul, himbaza Uwiteka bless the name of the Lord. ntukibagirwe ibyiza yakugiriye byose And forget not all his benefits. ntukibagirwe ibyiza yakugiriye And byose forget not all his benefits. igihe cyose wibagiwe ibyo Uwiteka yakugiriye Or every time you forget all the benefits the Lord did for you, uba uhaye winjira mu nzira yo kuzarimbuka you are going to destruction. simvuga ngo kurimbuka ni ugupfa ukavaho I'm not talking about just mere death. ariko uba uhaye ukingurira umutima wawe kugira ngo winjire mu bizatuma ugira ubwoba bukakuganisha ku gupfa But you are just opening your heart to the things that will bring fear in you. tukibagirwa ibyiza Uwiteka Never yagukoreye forget all the blessings the Lord has done for you. kwibagirwa aho Imana yagukuye Forgetting where the Lord picked you from. kwibagirwa ibyiza Imana yagukoreye Forgetting the blessings of the Lord upon your life bituma utamenya n'ibyo Imana yakuvuzeho will make you not know the promises of the Lord upon your life. tukibagirwa aho Imana yagukuye Never forget where the Lord has brought you from. abenshi twavuye ahantu habi Many people came from bad places. abenshi twararaga ahantu habi Many people just used to sleep in bad abenshi places. twagendaga n'ibirenge tukamara iminsi 3 tutabona n'imodoka We used just to walk on foot and spend 3 days without even seeing a vehicle. abenshi twavukiye mu mazu amazu y'ibyatsi We were born in mud houses. abenshi twize twambuka imigezi myinshi cyane tukagenda ibirometero We could n'ibirometero cross so many rivers and walk so many miles to go to school. hari ubwo wibuka aho Imana yagukuye Do you remember where the Lord has picked you from? Dawudi abwira umutima we ngo uramenye ntukibagirwa aho Imana yagukuye And David instructed his heart and told his heart, do not forget where the Lord has picked you iyo wibagiwe uba uri mu nzira yo from. kuzarimbuka When you forget, you are heading for destruction. toza umutima wawe gushima Imana Train your heart to give thanks to the Lord. haleluya Hallelujah. icyitonderwa ngira ngo nkubwire mwene data What you have to note here, ntukibagirwe na rimwe aho Imana yagukuye never forget where the Lord picked you from. uhora uririmba uvuga ngo Uwiteka unibutse imirimo wankoreye umunsi ku wundi Always remember where the Lord has picked you from, the blessings the Lord has done for you. hari umuririmbyi waririmbye ngo mana ngo si rimwe kandi si kabiri ngo nagiye mbona ubwiza bwawe There is one person who sang that it's not once or twice, for God I've seen your goodness. undi muririmbyi yararirimbye ngo sinabasha kubara imigisha wankoreye mu buzima bwanjye Another singer said, I cannot count all the blessings that you have done in my life. aravuga ngo iyo migisha ngo ni myinshi sinabasha kuyibara That the blessings are just so many and uncountable. iyo ugenda ubara aho Imana yagukoreye ibyo Imana yagukoreye aho yagukuye n'aho ikugejeje umutima wawe uba uhaye ushyiramo imbaraga zinesha ikibi cyose Every time you remember the blessings upon your life the Lord has done for you, you are taking away fear and evil from your heart. nta kindi kimbashisha nta kindi kinshoboza muri uru rugendo iyo nsubije amaso inyuma nkabona aho Imana yankuye n'aho Imana ihanjyana ndushaho kuyishima kandi ngakomera mu mutima wanjye Every time I remember where the Lord picked me and where He's taking me, it gives me strength to worship and praise Him and give Him thanks. nta na rimwe satani yegera igitaramo kirimo abana b'Imana baramya Imana no kuyishima The devil does not like a fellowship of the children of the Lord who are ever worshiping Him. nta na rimwe There is no place. nushaka kunesha ibigeragezo If you want to overcome temptation, nushaka kuva mu gikombe cy'igicucu if you want to go away from the shadow of the fear of death, ririmbira Imana worship the Lord, ramya Imana praise Him, vuga gukomera kw'Imana speak about His goodness, tekereza ubugari bw'Imana talk about His greatness, tekereza imbaraga z'Imana talk about His power, tekereza ubwiza think bw'Imana about His goodness, tekereza urukundo rw'Imana think about His love. ibyo bikomeza umutima wawe That will give you strength, ibyo bikumara ubwoba that will take away ibyo fear, bituma ukora iby'ubutwari that will make you to do great ibyo things, bikugeza aho abandi that will batagera help you to go beyond where you ibyo can ni think. itabaza rikesha umutima It wawe is a light that will shine in your heart. haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. Dawudi aravuga ngo umutima wanjye And David said, oh my heart, ntibagirwe do not forget, ntukibagirwe do not forget. haleluya Do not mwene forget. data ntiwibagirwe ibyo Imana yagukuyemo Brethren, do not forget all the things the ni Lord has kenshi done Imana for you. yagukuye mu rupfu God has protected you from ni death. kenshi Imana yakugaburiye God has fed you. urebye uko wize See how you have started. urebye aho ugeze See where you have reached. urebye umuryango ufite mu buzima bwawe See the family that you have right now. urebye ibyo Imana See igukoresha all the blessings of the Lord upon your byatuma life. urushaho gukomera mu mutima When you wawe see all that, it will give you strength in your heart.
mutima wanjye my heart, tukibagirwe forget not ibyiza Uwiteka the yagukoreye. blessings of the Lord Ni upon us. ubabarira ibicumuro byawe byose. He's the one who forgives all your iniquities. Ibyo byatuma nshima Imana. All that will help me to praise the Lord. Ibyaha byanyu nubwo byaba byinshi ngo Imana izabyeza ngo umutima wawe were nk'urubura. The Bible says even when your sin is so much, the Lord will cleanse it and make it as white as snow. Imana niyo ibabarira ibicumuro byawe. It is the Lord that will forgive your iniquities. Iyo uciye bugufi ugahindukira ugashaka mu maso h'Imana, When you humble yourselves and turn and seek the face of the Imana Lord, irakubabarira. the Lord will forgive you. Nta kiguzi na kimwe utanga. There is nothing that you have to offer. Uzi kuko wakwiriye gushima Imana kuko Imana ikubabarira umunsi ku You wundi. can even spend the whole day thanking God who forgives you day and Niba night. ukubabarira ibicumuro byawe He's the byose. one who forgives you all your iniquities. Icyo cyatuma ushima Imana ku manywa na That is nijoro. enough to thank God day and night. Byatuma umara ukwezi ushima You Imana. can even spend a month thanking God because of that. Nta kindi cyoka kubabariye ukuye amaraso ya Yesu. Because nothing could have ever forgiven you Nta bindi except the blood of nta bindi Jesus. bitambo byogatanzwe keretse amaraso No ya Yesu. any other sacrifice except the blood of Jesus. Nimuhagarike imitima yanyu. Do not fear in your heart. Mwizere Imana nanjye Believe in mwizere. God, also believe in me. Menya kuramya Imana. Know how to worship Menya the Lord. guhimbaza Imana. Know how to praise the Lord. Iyo Mana niyo ikiza indwara zawe zose. He heals all your diseases. Reka ngubwire Imana yagukijije indwara zikomeye cyane. Let me tell you, God has healed you so Imana many bad diseases. yagukijije hari ibyo wishe byica abandi ariko wowe ntibyakwishe. So many things have killed other people, but for you are still Ndagira ngo alive. nkubwire kuko n'iyi korona nta kizagutwara. Even this corona will do no harm to you. Niyo ikiza indwara zawe He zose. heals all your diseases. Tekereza indwara Imana imaze kugukiza. Remember all the diseases that have been cured of. Njyewe ni nyinshi cyane. For me, there are so many. Ibyobo Satani agenda acukura buri mwaka ngenda mbisimbuka buri mwaka. Every year the devil has been creating pits, but I overcome them day and Ni night. nayo mpamvu ndafite ubwoba n'umunsi n'umwe. That's why I never have fear. Abiringiye Imana ngo barakomeye cyane. They that believe in God are Bameze strong. nk'umusozi wa Siyoni utabasha They are kunyeganyeza. like Mount Zion that is never Nta shaken. kintu na kimwe njyewe cyanyeganyeza kuko nizeye There Imana. is nothing that will shake me because I believe in Umutima God. wanjye urakomeye. My heart is strong. Mpora mbiririmba mu mutima I wanjye. sing of it day and night every Kuko maze day. kunyura mu bibazo byinshi ariko ngabona Imana iri kumwe nanjye. I have gone through so many troubles and yet I've Agakiza overcome. indwara zawe zose. He heals all your diseases. Agacungura ubugingo bwawe He redeems your life ngo butaja muri rwarwo. from the pit. Ntabwo birekera aho ngaho. And he is not stopped Ngo there. akakwambika imbabazi no gukira, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba. And he crowns you with faithful love and compassion. Umurongo wa nyuma ngo agahaza ubusaza bwawe ibyiza agatuma usubira mu busore busha bumeze nk'ubwikizo. Uje ubihamisha akanwa kawe. Let them not depart from your mouth. Ibyo ukura muri Bibiliya, This, what you pick from the Bible, ibyo wigishijwe n'Imana, whatever you have been taught by God, ibyo wabonye Mose akoreshwa n'Imana, whatever you have seen mothers do by the power of the ibyo Lord, wabonye Uwiteka akoresha ubwoko bwa Isirayeli, whatever you have seen the Lord do among the children of Israel, ukuboko kw'Imana kwakuye Isirayeli muri the Egiputa, hand of the Lord that picked Israel from Egypt, ibitangaza Imana yakoreye muri Egiputa akoresha ubwoko bwa Isirayeli, all the miracles that the Lord did amongst the children of Israel, uko wabonye inyanja itukura icikamwo kabiri, how you saw the Red Sea parting, uko wabonye abatambyi bahagarara muri Yorodani, how you see the Levites and the priests standing uko in Jordan, wabonye Imana igaburira ubwoko bwa Isirayeli ibyo kurya bivuye mu ijuru, how you saw manna coming from heaven to feed the children of uko Israel, wabonye amazi ava mu rutare abana b'Imana bakanywa bagashira inyota. how you saw water coming from the rock and feeding the children of Israel. Yoshua we, Oh Joshua, Yoshua, oh Joshua, ibyo wabonye whatever you have seen, uze ubihamisha akanwa kawe, always they should not depart from your uje mouth. uhora ubiririmba ku manywa na nijoro, Sing about them day and kuko night, ibyo nibyo bizakomeza umutima because wawe. that will keep your heart. Uje uvuga ibyo Imana yakoze, Speak of what the Lord has done. ntukabyibagirwe, Do not fear, do not uzabikomeze forget them. cyane, Keep them, do not kuko forget them. nubikomeza cyane Because if you nabyo keep them, bizakomeza umutima they will wawe. also keep your heart. Ntabwo uzatera
ntuzareraganwa You will not be confused. ntabwo uzananirwa You will not fail. bizatuma uyobora ubwoko bwa Isiraheli They will keep you to lead the children of Israel ubayobore mu butsinzi in a way of victory. bizatuma unesha abanzi bawe They will help you to overcome your enemies nukomeza ijambo ry'Imana if you keep in the word of instruction kandi ukaryatuza akanwa kawe and confess it with your mouth. kuko ibyo watuje akanwa Because kawe whatever you confess with your mouth, biguha imbaraga zikomeye it cyane keeps you with much power. haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. nusoma muri Matayo When you read in the book of ibice Matthew, 12 chapter 12, umurongo wa 37 and verse 37, Bibiliya avuga ngo amagambo yawe and the Bible says your word niyo azatuma utsinda will make you to overcome. amagambo yawe niyo azagutsindishiriza What you confess will make you to overcome. ibyo watuze ururimi rwawe Whatever you declare with your mouth, ibyo uvuga what you say, akenshi usa n'ibyo uvuga you are like what you say. akenshi usa n'ibyo Many uvuga times you look like what you say. niba uri umunyembaraga If you're a strong person, uhora uvuga abanyembaraga you always confess strong things. nimba uri umunyabwoba If you're a fearful uhora uvuga person, ibiguteye ubwoba you always confess fear. imana ikurinda ubwoba May the Lord protect you from ikizarinda umutima wawe what will keep your heart, ikizatuma wizera imana what will keep you in faith, ukizera na yesu and keeping faith in God nukwatura ijambo ry'imana is confessing the word of the Lord, nukwatura ubutsinzi is confessing victory, kuvuga ibyo imana yakoze ku buzima bwawe declaring the good thing the Lord has done upon your kuvuga life, imana yagendanye nawe ubuzima bwawe declaring and confessing God has kept you. guhumuriza umuryango wawe He's comforting your ni family. uguhumuriza itorero He's ryawe comforting your ni child. uguhumuriza abanyagihugu He's comforting the people of the ni nation. uguhumuriza abakomeye He's n'aboroheje comforting the great and the weak, kuko dufite ubutunzi because we have great abandi treasure bantu badafite that other people don't have. dufite ibyahanuwe We have the prophetic dufite word. ijambo rizima We have the word that is true, kuko warivuze ni umugabo udahinduka because the one who proclaimed it never changed. haleluya Hallelujah. imana ishimwe cyane Praise be to the Lord. imana ihimbazwe bene data Praise be to the Lord. amagambo yawe Your word niyo agutsindishiriza will either make you victorious cyangwa se niyo atuma utsindwa or will make you to fail. nimba uhora watura ibyo gutsindwa If you ever confess what is of weakness, nimba uhora ubona kunanirwa if you declare failure, nabyo urota wananirwa you would even dream failure. nimba watura kutazabona imirimo If you declare joblessness, nimba watura kuko wowe byakurangiranye if you declare that I cannot do anything, nta n'uwaguha akazi ngo ukakore kuko muri wowe harimo kunanirwa nobody will employ you, because within you cannot manage anything. atura ubutsinzi mwene data Declare victory. toza akanwa kawe kwatura ubutsinzi Practice to confess mu victory izina rya in yesu the name of the ibiri Lord. muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe ahubwo uje ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose niho uzahirwa uzaba umunyamahirwe uzahirwa mu nzira zawe zose uzabashishwa muri byose mbese sinje ubigutegetse. This book of instruction must not depart from your mouth. You are to meditate on it day and night, so that you may be careful to observe everything that is written in it. For then you'll prosper and succeed in whatever you do. Have I not commanded you? nushaka kuba umunyamahirwe, If you want to be prosperous, nushaka kuba umunyembaraga, if you want to succeed, toza umunwa wawe kwatura ibyiza, practice to confess good. toza abana bawe kwatura ibyiza. Declare good. Teach your family members to declare good things. Sinzapfa nzarama, I will not die, but I will live. sinzapfa nzarama. I will not die, but I will live long. urupfu ruhita rubwira urundi rufata uriya azarama ntabwo twamushobora. Death will tell another death that the other person will keep long. ibyago bihita bivuga turiya we azarama ntabwo tumushobora. Problems will tell other problems that the other person is not a person to kuko joke ijambo with. riva mu kanwa kawe iyo riherekejwe n'ijambo ry'Imana ni inkota ikebera mu yombi. Because the word that comes from your mouth, if it is filled with the power of God, it is so strong. bene data muhaye mu nyumba, Brethren listening to me, Imana ibagirire neza may cyane. God bless you so much. toza umutima wawe kwatuza akanwa kawe kuvuga ibyiza. Practice to confess what is true and what is ibiri good. muri iki gitabo, The things written in this book of ibyanditswe the muri iki law, gitabo, the things written in the book of instruction ubihamisha akanwa kawe, must not depart from your mouth. uvuge kugira neza kw'Imana. You
You are to confess the goodness of the Lord. uhumurize ubwoko bw'Imana Comfort the children of the Lord. ubabwire kuko corona nta kigutwaye kandi abantu bazongera bagira ubuzima bwiza bazongera bakomere bazongera bakomeza abandi. And tell them that all is well with them. Reka dusoze kuri uyu murongo. Let us read as we conclude this verse. Imigani ibice 18 umurongo wa 21. Proverbs chapter 18 and verse 21. Toza ururimi rwawe Train your tongue. bituma umutima wawe uhora ukomeye nk'ibuye. It will keep your heart to be as strong as a stone. Nta cyanyeganyeza umutima watura ubutsinzi. Nothing will ever shake a heart that confesses Satani victory. atinya ijambo ry'ubutsinzi cyane. The devil fears the word of victory. Murongo wa 21:18. Proverbs chapter 18 verse 21. Ururimi nirwo rwica kandi nirwo rukiza. Abarukunda bazatungwa n'ico ruzana. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat of the fruit thereof. Ururimi nirwo rwica kandi nirwo rukiza. Death and life are in the power of the tongue. Ninkaho navuga ngo imbaraga ziri muri wowe nimba hari ubwoba nibwo buzakwica kandi muri wowe nimba harimo ubutsinzi cyarimo gukomera uko gukomera niko kuzagukiza. It's like saying if fear is full within you it will kill you, but if your heart is full with the power of the Lord and faith, that faith will help you to be strong. Burya umuntu asa n'ibyo yatura. You look like what you confess. Umuntu asa n'ibyo yatura. You look like what you declare. Ururimi rwawe Your heart nirwo rwica. is the one that will kill. Your tongue is the one that will kill you. Niba uvuga ibyicana cyangwa se niba watura kunanirwa kuneshwa gutsindwa gucika intege ibyo nibyo bizakwica. If you declare and confess weakness and failure, you will fail. Bavandimwe mu buzima bwanje kubwiza ukuri. Brethren, in my life, Ntinya cyane kandi nirinda cyane kugendana n'umuntu watura gutsindwa. I always protect myself from a company of the people that always confess failure. Ibyo nagerageje kubitoza abantu tugendana. I have trained the people that we walk with. Iyo mbona ugenda watura gutsindwa. Whenever I see you, you are ever confessing failure. Koresha ibishoboka byose nkareba ukuntu nakwirinda. I do whatever is possible to protect myself from you. Kuko ibyo watuye nibyo bikwica cyangwa se bikagukiza. Because death and life are in the power of the tongue. Ururimi nirwo rwica kandi rukaba ari rwo rukiza. Death and life are in the power of the tongue. Nigute ururimi rumwe rwakwica kandi ururimi rumwe rukagukiza. How can one tongue make you to live or kill you? Imana ikurinde indimi ebyiri. May God protect you from double Kandi tongue. Imana ntabwo yakuremeye indimi ebyiri. God has not created you for Imana double tongue. yakuremeye guhereza ururimi rumwe. He has given you one tongue. Nta muntu ndumva wavukanye indimi I ebyiri. have never seen a person born with two tongues. Ariko iyo wagize intege nkeya. But when you are weak, Iyo wagize intege nke zo mu mutima. when you are weak within your heart, Mu buryo bundi navuga ngo gufite indimi ebyiri. when in one way or another you are double tongue. Imana izakurinda abantu bafite indimi ebyiri. May God protect you from double tongue Imana people. iguhuze n'abantu bafite ururimi rw'ubutsinzi. May God connect with people with the tongue of victory, Bahora batura ubutsinzi. ever confessing victory, Bahora bavuga ngo nzabaho. ever confessing that I will live, Nubwo hari umwijima, even where there is nubwo darkness, hari igikombe cy'urupfu, even when I see the shadow of ariko death, hariya ndabona ubuzima. but yet I am seeing life. Nubwo hari inyanja itukura, Even when there is a red sea, ariko ndabona amanu hakurya. yet I see manna the other Nubwo side. hari umwijima, Even when I see ariko darkness, ndabona agacu ko gutabara. yet I see the cloud of Abo nibo deliverance. bafite ururimi Imana yabahaye ruzima. Those are the men with a tongue given from the Lord. Imana ikurinde indimi ebyiri. May the Lord keep you from double tongue. Imana ikurinde abantu bagira indimi ebyiri. May the Lord protect from people with double tongue. Birababaje kwatura ubutsinzi mu gitondo, It is so bad for you to declare victory in the morning, nimugoroba ukatura gutsindwa. and in the evening you declare Wa failure. ruri mukaruhindura. You change that heart. Ndashima Imana kuko Imana yandinze icyo I kintu. thank God who has protected me. Ubuzima bwanjye mpora mbona ubutsinzi. In my life, I'm ever seeing victory. Ni ukuri ntabwo ndabona kuneshwa. I am not seeing failure. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ururimi nirwo rwica Death and life kandi nirwo rukiza. are in the power of the tongue, Abarukunda and they that love it bazatungwa n'ico ruzana. shall eat of the fruit thereof.
ururimi rwawe ruzana ubutsinzi. May your tongue bring victory. Utoze ururimi rwawe ubutsinzi. Train your tongue to speak victory. Toze ururimi rwawe ubutsinzi. Train your lips to speak victory. Toze ururimi rwawe ubutsinzi. Train your lips to confess victory. Urote ubutsinzi. May you dream victory. Ugendere mu butsinzi. May you walk victoriously. Uhorane umunezero w'ubutsinzi. May you have the happiness of the one that has conquered. Uhorane ibyishimo by'ubutsinzi. May you be filled with the happiness of a Kandi conqueror. Imana iraja kubikora. And the Lord will do it. Kuko Imana igendana n'umutima watura cyangwa se Imana ikoresha kanwa katura ubutsinzi umunsi ku wundi. Because God will walk with the person that confess victory. Ntimuhagarike imitima yanyu. Do not fear in your hearts. Mwizere Imana. Believe in God. Nanje munyizere. Also believe in me. Gituma tudakuka imitima. The reason why we don't worry nuko twizeye Imana. is because we have believed in God. Iyo twatoje imitima yacu. When we have trained our hearts cyambere guhimbaza Imana. to praise and worship God. Cya kabiri iyo tuzi gusenga no kuririmba. Second, to prayer and praise. Cya gatatu iyo tuzi kwatura ubutsinzi. And the third, when we have trained our hearts and lips to confess victory. Ubuzima bwacu buhorana umunezero. Our lives will be full of happiness. Turagenda ntiducogore. We will walk and faint not. Duhorana umunezero n'ishimwe. We will always have thanksgiving. Turaryama tugasinza. We will sleep comfortably. Nimwakira ijambo ry'Imana. Please receive the word of the Lord. Imana ibahe umugisha. May God bless you. Kandi ihumurize imitima yanyu. May God comfort you. Kandi namwe muhumurize abandi. And may you comfort other people. Kubwira ijambo ry'Imana. And tell them the word of the Ko Lord. turategura amashimwe. We are preparing to give thanks. Kuko niko ijambo ry'Imana So ritubwira. that's what the Bible is talking Nyuma about. y'ibi bihe bikomeye bikakaye. After these hard times, Hari indirimbo nyinshi cyane. there are so many good songs we shall Hari sing. ibitaramo by'abana b'Imana. There are so many good fellowships we shall make. Imana kandi izabikora. And the Lord will enable us to do Kuko it. twabitojwe n'ijambo ry'Imana. Because the word of the Lord has instructed us Imana to do it. ibagirire neza bene. May God bless you. Turagushimye mwana w'Imana. Turagushimye kubw'ijambo ryawe. Turagushimye kuko imitima yacu inezerewe. Turagushimye kuko nta cyadutera ubwoba. Turagushimye nubwo twanyura mu migezi myinshi ntabwo izadutembana. Turagushimye kuko turangaje imbere. Turagushimye kuko duhaye dutegura amashimwe n'indirimbo. Turagushimye kuko tuzavuga imirimo ikomeye Uwiteka wakoze. Dusengeye mwami umugabane wose. Dusengeye isi yose Mana. Dusengeye abari kure n'abari hafi Mana. Dusengeye abanyafrika Mana. Dusengeye Aziya Mana. Dusengeye Australia, dusengeye Buraya, dusengeye Canada, dusengeye na Amerika. Abumva ijambo ry'Imana basenga baramya, wongere mwana w'Imana. Komeza imitima yabo muri ibi bihe kugira ngo mwami bazarusheho kuvuga imirimo ikomeye wakoze. Urakoze kuko ijambo ryawe rigiye guhembura imitima ya benshi. Urakoze mwami, ni mu izina rya Yesu dusenze tugushima Mana yacu. Amen. Amen. Shalom, shalom bene data. Shalom, shalom. Imana ibagirire neza turabakunda. God bless you. We love you so much. Murakoze cyane. God bless you. Amen.